Yesu nashimwe bene data nshuti z'umusaraba dusangiye kwizera. Munyemerere ngaruke ku kimenyetso rusange gihuriweho n'abantu bose babatswe mu Mwuka Wera, ari cyo kuvuga indimi nshya. Kuvuga indimi nshya tuzarebera hamwe nitugera mu mwanya wo kwiga impano z'umwuka, turebe ngo indimi nshya zimaze iki, uzivuga zimaze iki. Ariko Pawulo yavuze ko arusha bose kuzivuga, ariko asobanura n'akamaro kazo. Yavuze ko iyo umuntu avuga indimi zitamenyekana aba yiyungura wenyine. Hari igihe uvuga indimi zitamenyekana z'umwuka zidasobanuwe, hari igihe ugira impano yo kuvuga mu ndimi nshya no gusobanura indimi no guhanura. Hari igihe uvuga mu ndimi gusa, ariko kenshi uvuga mu ndimi gusa nta wundi muntu wundi wumva icyo uri kuvuga. Pawulo yaravuze ati washaka uwo muntu ufite iyo mpano yo kuvuga mu ndimi gusa nta ufite undi uri hafi ngo amusemurire cyangwa ubwe azivuge ikivuze. Yaravuze ngo ashaka ngo yazivuga yiherereye, kuko aba yiyungura ubwe. Ni ukuvuga ngo uyu muntu ari kuvuga mu ndimi wenyine asenga, aba ari kunguka ku giti cye. Ikindi, ntabwo Satani yumva indimi. Iyo uvuga mu ndimi ntabwo ashobora kumenya ibyo uri kuvuga. Iyo uvuze mu ndimi nshya uvugana n'Imana, hari n'igihe Imana igusaba gusenga mu ndimi kugira ngo Satani atamenya n'ibyifuzo uri gutanga. Indimi rero harimo ubwiru bw'Imana bukomeye. Kuvuga mu ndimi nshya kandi hari igihe Imana ibikoresha igira ngo kibe ikimenyetso ku bantu batizera. Hari igihe Imana ikoresha uburyo bw'ikoranabuhanga ryayo ku buryo abanyamahanga batangara bakaberwa ibibaye. Byabaye ku munsi wa Pentekote, bavuze mu ndimi nshya bose, kuko tubisanga mu Byakozwe n'Intumwa igice cya 2 umurongo waho wa 3, haravuga ngo haboneka indimi zigabanije zisa n'umuriro, ururimi rujya ku muntu wese. Ariko icyo nshaka kuvuga cyane gikomeye ni ikivuga ngo bose buzwa Umwuka Wera bavuga mu ndimi nshya. Aha rero iyo usomye ku murongo waho w'8 haravuga ngo none se niki gitumye twese tubumva bavuga indimi z'iwacu za kavukire. Ku munsi wa Pentekote ntabwo haje indimi gusa zikeneye kuzisemura, ahubwo haje indimi z'abantu n'iz'abamarayika. Ku munsi wa Pentekote bavuze mu ndimi z'abari bari aho ngaho bazumva. Bishatse kuvuga ko indimi hari igihe Imana zikoresha igira ngo ivuga icyo ishaka kubwira abantu. Nzi abantu bari ahantu bitwa mu Bigutu, ni mu Rwanda, hari hageze abamisiyoneri. Hanyuma bahageze basanga abaturage batazi gusoma no kwandika, ariko barasengaga bujwe Umwuka Wera. Abantu baho mu Bigutu ni hariya mu karere ka Rusizi, bavuga mu Giswedwa, bavuze mu ndimi nshya. Ni ukuvuga ko Igiswedwa ku muntu waho mu Bigutu rwari ururimi rushya kuri we. Hari igihe umuntu avuga ururimi rushya, ariko ari ururimi rwo mu isi, ariko atari ururimi we azi, ku buryo ushobora kuvuga ururimi undi muntu akumva icyo uri kumubwira. Hari igihe rero Imana ikoresha ubwo buryo nabwo mubimenye. Urumva aho muri Rusizi, karere ka Rusizi, bavuze mu Giswedwa. Noneho rero Igiswedwa ni ururimi runagoye, ariko Abaswedwa bari aho, babandi bari kuzivugamo barabahanurira mu Giswedwa. Umwe akumva ari kuvuga mu ndimi, ariko uzumva kumva ni ururimi rw'iwabo. No kuri Pentekote niko byagenze, bavuze mu ndimi abantu bari aho babasha kumva. Niyo mpamvu rero buriya hari igihe umuntu yumva ari kuvuga mu rurimi rushya kandi ari guhanura. Hari igihe umuntu avuga mu rurimi rushya kandi ari gusenga. Hari igihe umuntu avuga mu rurimi rushya kandi hari ikintu Imana imubwiye kuvuga. Niyo mpamvu rero abahawe kuvuga indimi nshya ntimucike intege. Biravuze ngo none se ntigitumwe twese tubumva bavuga indimi z'iwacu kavukire. Bavuga indimi z'iwacu kavukire, si n'indimi zisanzwe, ntabwo ari indimi zo mu mashuri. Ibintu birasobanutse. Iyo bavuze ururimi kavukire, ni ururimi utize mu ishuri, ururimi wavutse baruvuga
ku munsi wa Pentekote bavuze indimi ku buryo babwiriza. Tugire ngo bazivuzemo bari kuziga, bazivuzemo babwira bene zo. Niyo mpamvu rero buriya impano yo kuvuga mu ndimi cyangwa se kuvuga mu rurimi rushya ari ikintu gikomeye ko byabayeho. Niyo mpamvu udakwiye kubizimya ngo ubisuzugure ubyite ko ari bito, kandi nkubwiye ko ku munsi wa Pentekote ariyo ntwaro Imana yakoresheje. Imana iguha umugisha, ntukazimye umwuka w'Imana muri wowe.